yongerekana asimukire ku murongo wa 9 aze kumurangiza ku murongo wa 13 asome ku ijwi ryo hejuru umuntu wese yumva ndabivuga umwanya muto Yesu abwira abigishwa be ati ego habayo umuntu w'umukungu wari ufite umugaragu yashize ibintu bye baza kumuregera umugaragu ngo aramutagaguriza ibintu nuko aramuhamagara aramubaza ati ibyo ngumvaho ni ibiki ego ngaho murikira ibyanjye kuko kuva ubu utagikomeje kumbera mu bintu uwo munyabintu aribaza ati ubuse bigeje ko data bujagiye kunyanga guhinga sinabishobora yarusabiriza nazo bitera isoni yewe mbonye uko nzabigenza kugira ngo nimara kunyagwa abantu bazajye banyakira urakoze cyane ni aho simbukira ku murongo wa 9 9 aravuze ngo Yesu yungamo ati ego reka babwire amafaranga n'amatindi yego nyamara mujye muyashakisha inshuti kugira ngo igihe yabashizeho izo nshuti zizabakire iyo muzibera iteka ugira umurava mu tuntu duto yego no mu bikomeye azahugira yego nawe muka mu tuntu duto no mu bikomeye azahemuka yego niba rero mutagize umurava mu matindi y'amafaranga ninde uzabaragiza ibifite agaciro kukuri niba kandi mutagize umurava mugega iby'abandi ninde uzabaha ibyo mugenewe ubwanyu naho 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 haleluya yesu ashimwe iryo jambo riraza kungora kuvuga mu minota 10 ariko maze iminsi mbitekerezaho ijambo rivuga ngo akamaro k'amafaranga ni ukudushakira inshuti sinorivuga muri uyu mwanya rero ko ari ku buryo gusa bwo kuvuga ngo basome nibarangiza gusoma twicare haleluya muri bibiliya bibiliya niyo yantangaje bibiliya niyo isigara ku mafaranga ikayavuga mu zindi mvugoza noneho hariho yavuze mu nama tindi y'amafaranga please nicyo kintu nasanze kitagira ubwoba kikigira ubwoba mu nda bibiliya kuko amafaranga niyo umuntu ayafite atagira ijambo aza arijukana akavyukana ijambo mu bantu ariko bibiliya yageraho ikayita umuzi w'ibibi ikayita ibitagira umumaro yatanga bibiliya niyo yatanga ariko noneho aho nasomye bibiliya nabonye ahantu yesu yayahaye umurongo wayo ahantu henshi no hepfo hariya yagiye akoresha ijambo rivamo ntawakorera abami ngo nta muntu wakora ariko haho yayahaye umurongo tuvuge amamena yafashe umutungo wacyo awuha umurongo avuga ijambo ryantangaje arabamuhabayeho umugabo umwe w'umukire ngo arangize afata umugabo umuntu umwe amushinga ibintu bye amubwira sharawe ibintu byiwe ariko ngo atangira kubyica nabi bya bintu abantu baza kumubwira ngo nyamara nubwo warangaye ibintu zagushizeho wa muntu ngo arimo aragenda yica ibintu nabi gatoya ngo aramwegera aramubaza ngo ese byakugendeye gute ibyo bakuvugaho ni ibiki vayo murikira ibintu byanje nurangiza kubimpa tuvuge amamena iryo ni ijambo ryavuzwe na yesu nurangiza kubimpa ntiyanamubwira ko ari bumubabarire cyangwa bigenda gute ahita amusezeranya ko ari bumwirukane ngo arangize wa munyabintu ngo yibaze ikintu tuvuge amamena ngo aribwira ngo bimpingendeye bite
data buja nirukanye biragenda bite yivuga ibintu biri jantangaje aravuga ngo ko nirukanye kandi guhinga jarananiye siko biri yavuze kandi muri kindi cyongayo abantu bansi basanga ni saidia saidia munaje bintayison ngo arangize tuvuge amabina amen eh mihute kandi ndangize 10 minota yandangira Haleluya. Ngorangi se wa muntu ngo yibwira ngo yego nibutse cyo gukora. Ngo yibuka ikintu kimwe cyatangaje cyatangaje na Yesu. Aravuga ngo icyo ngiye gukora. Ngiye kugirira neza abantu muka just for why. Mukana gato sibanye kugira ngo abantu bazontunge singahinge. Tuvuga Amen. Kugira ngo abantu bazontunge singahinge kandi singasabirize. Ngo yibwira ikintu aravuga ngo icyo ngiye gukora rero akora mu bintu by'abandi ariko bikoramo neza Yesu aravuga ngo nimuve nanga uyu muntu ngo nubwo yari umufata ariko ngo yakoze neza biramutunga ngo aravuga ngo nta kindi nakorera abantu akegera abantu bari mu myenda shebuje yasaga n'umuntu uzuranguza wenda birashoboka ko yaranguzaga kuko birizimva ngo bamwe bari mu madebe y'amavuta ijana ntimwumva ko yari umuranguza yarimo kwana shebuje yararanguzaga noneho ngo agenda akaza yegera umuntu akamubwira ngo se wewe kwa databuja umufitiye amacupa angahe umuntu akavuga ati mfite 200 ok uzishyura ijana irindi jana nari guhebeba akegera undi akamubwira ngo wowe amafaranga ufite databuja ni angahe miliyoni 2 ok ugende uzishyura muri sigara ngomba kurema inshuti zigomba gutuma mbaho simpinge kandi sinsabirize tuvuge amen narangije minota irandangira tari nagera kuri iriya jambo ngo yunzemo Yesu haleluya Yesu yungamo aravuga ngo niba umunyabintu w'umuhe mungana gutyo ni hagurutse twasome umuhe mungana gutyo ngo yakwibwira gukoresha akanya gato asigaye ngo yirukanwe akagakoresha amafaranga abonye kugira ngo kamuremere iminsi yo kubaho adasabiriza mw'abantu mwe b'imana mwe ngo niba imana ibahaye amafaranga duty yayo ntimuyizi ngo niyo kukuremera inshuti ngo nibucane nashira ngo abo bantu bazokwibuke haleluya amafaranga nayo kukuremera inshuti za ntangara cyane ukuntu umuntu azava mu kazi uwo munsi yari amaze mu imyaka 15 akamasonza iryo joro kandi nawe wamusanganye kera urukweto rukama ruhengama zamwitegereza kavuga ngo yari iye wenyine Yes, so cool.